Ndetse Ferwafa tunayishimira cyane kuko yaduhaye imikino ishoboka myinshi kuri stade yuzuye nuko ku isoko twabonye Rayon Sport active adashobora introduction muri championnat niba APR yatsinze Aisigari kawa yatsinze Kiyovu Sport kawa yatsinze bivuze ko nako sugo mu rugo yasubiye muri Etincelles iyo byanze guhaha aho kugira ngo abanyarwandavure abonye match ya saa 9 ikomeye ise avuga atekanye kuri match baragira urumva rero ubu none oba uyu musore ni ganishuro ndetse na umupira muremure turebe ganishuro ahereza yavuye mu Burundi atabashe nibyo Rutsiro akomeje guhatana irwana no kureba uburyo uyu musore ni ganishuro ndetse na umupira muremure turebe ganishuro ahereza umupira na utakaza ufatwa na Rutsiro Rutsiro akirana na Jire Jire Marikidog abatsinze igitego igitego kimwe ku kindi hagati ikipe ya Rayon Sport ikipe ya Rutsiro umupira witugera kwa Rutsiro turebe Jire kona sasa Kwa chenda, bujeseza chani kipe APLFC, mukura na esikani, gutsindwa